Reka no kwa Irene zarabikora. Yerene. Ya televiziyo bita Inkonji. Yerene we. Irene. Inkonji TV. Award winners muze muri frame. Award winners muze muri frame. Yego. Duhere nko kuri Dutangire. Reka duhere mu mizi. Duhere mu modoka. Duhere mu modoka. Bamenya wiyumva ute nyuma yo gutsinda imodoka hano mu Rwanda? Gutsindira imodoka ntabwo biba bivuze ko wagiye gutsindira imodoka n'abana benshi rero nk'abavandimwe bacu bakina muri sinema ntabwo kubwira ati ngaho ugenda urugendo rwiza, mwabumvisha bavuze amazina, nta kindi gikari, nicyo cyonyine. Ariko bame hagati aho ngaho, bamwe mu bakinnyi ntabwo bari kwemeranywa n'uburyo bwashyizweho bwo gutora People Choice. Bakavuga bati ntabwo igikundiro kigurwa, bibe byiza byagakwiye kuba ari ubuntu. Umunyamakuru rwose mu minota mike rwose. Ni umukene wawe. Umuntu icura mu minota mikeya. Ese mame nawe Ntabwo wakoresheje biriya kugira ngo mu minota ya nyuma watsinda umuntu. Wakunzwe iri joro. Yegukanye imodoka, ariko agomba kugira ibanga yakoresheje wayitwara muri Acyarikoresha, ntabwo yatsinze uwo mugenzi we yatsinze. Ariko umenye Aho icyo kwibaza moto zirahari, imikinire ariko zirimo modoka. Rwanda Revenue iratanga amamodoka ku bantu basoresha beza, batwaka babwire hose acamo mu modoka, reka hano agahora mu modoka. Ariko nkeka ko Abantu bakavuga kubera bati, abahavu bitewe ariko wahise wigira ku bwa bahavu ko bagukubise ku munota wanyu. Warayoboye, urayobora ngo wabona iminota 3 usanga birahinduka. Ntabwo ari byiza, ariko n'ubundi byose ni imodoka. Ahubwo bamwe bakavuga bati bitewe n'uko nawe urimo gutebya, abakene bagira amagambo, uti umunsi wa duhatanye mwese ko ndi bosi we. Hari n'abashobora kugira ngo nuko habayeho, yego. Ntabwo mvuze ngo abakene bagira amagambo, navuze abibabwiye bafite amagambo. Yego, hari n'abashobora kumva uwitebamo. Umukene agira amagambo, undi akagira amagambo kandi Hari abavuga ko ushobora no kuba wikurikiye, yego waba witoye se koko nk'uko abantu babikeka. Bande babikeka? Abantu bari Nawe urimo. barabikeka, oya. None se wabona ufite None se kamaze nkubaze. ufite amafaranga ukabura kuyashyira? Reka maze nkubaze. 50 mu 100. None se u Rwanda rurarukunda? Iyo urusha amafaranga muri wese yaba Arsenal se ntuyireba? None se kuyireba yambaye umusatsi rwa nakana? Bakubwira ati ariko ibi ngibi ni ibihembo hari by'abantu ibibazo, hari ibibazo utagomba kubazwa, kuko ni ikibazo giciriritse. Gute kandi bavuga bati ubwo ntibugurwa, kuki ushaka kugura kandi haba hashyiriweho? Uri mu ihangana ariko. Oya, ntabwo turi kwihangana. Kamanza nkubaze, yego, ntabwo bamukunda. Ku rundi ruhande, Kiramani wabaye muri ino festival, wanayikozemo guhera itangira muri ino show zose. Ni festival wasobanura gute mu magambo make? Isigiye iki sinema nyarwanda? Abantu bigira iki kuri ino festival? Nyarwanda wamukingirije. Barimo barabaza. Nyarwanda. Reka tuborohereze, tubabaze: murashaka inkuru nziza ya thumbnail, y'amashaka guhangana? Bashaka muhangana, none mwe murabaza. Ntabwo tuba nuko tuba tugira ngo tubaze n'abantu batari hamwe. Ariko tuba turi kubariza abandi bantu kuri Ntabwo biri pasoni, ntabwo biri pasoni. Ubu se turi hano turi gukora? Ariko ibyo ni byo dukeneye kumenya. Kuko bamenya yatsindiye imodoka ya miliyoni zingana kuriya, ntabwo ayitwara. Paul avuye, tukumvikana. Ikindi kandi ni uko ngo igihe cyose azaba akeneye, umufana azaba akeneye wangiza imodoka yawe, tukumvikana. Icyo gihe ntabwo ari ukwiye kubaza ngo iriya se, kuko nawe byaguhaye akazi. Ariko mba ndi kubariza n'abazageze hano. Ntabwo Batanga bigeze bagutuma. Umusore si cyo. Intumwa za rubanda. Intumwa ya rubanda. Intumwa ya rubanda ntiri Yego, tuko bamwe mu basenateri twaganiriye bambwiye ko banyuzwe, bishimiye no kubona utwaye igihembo bafite ukote n'umuntu twigiraho. Twajyaga tubona amafestivale menshi cyangwa ama award menshi hatangwa ibihembo, ariko ntitubone mu bantu b'imbere kandi ari umwe dufata nk'inzu y'ibitabo. Wowe urimo uririmba gute, ubisobanura gute kino gihembo cy'u? No kuba nabo ngabo bakubwira Umunyarwanda wamubwiye ko Inyarwanda, ariko muri make Inyarwanda uri gucengereza. Soti. Abanyamakuru bakingiriza akabatuma bazakora imbaraga nyinshi cyane. Icyo gitaramo ikibazo. N'amazina manini wumvaga biza koroshya cyangwa? Ubundi wemeye kujya muri competition hariya, ntabwo twari twitaye, twari twaje kurushanwa. Aha ngaha uranyumva, ni ibintu bitandukanye. Twari twaje kurushanwa, ntabwo twaje kwitabira. Nimba wowe wemeye kwitabira rero, kuko wemeye ko ntibizavamo, ugomba kubyakira, ari wowe utsinze cyangwa ari wowe utsinze. Gusa Ndimbati hirya nawe afite igihembo. Aba ni aba award winners. Ndimbati, urimo uririmba gute ufite n'igihembo mu ntoki? Ibyo niyumva byo ni ibisanzwe, ubwo niyumva ni ibisanzwe. Ikindi kirenze aho ngaho nyine, iyo umuntu akoze kandi agatsinda, biba ari ibyishimo bigaragara ko adakoze. Mashariki, wowe utekereza ko yagenze ute nko ku 100 mu buryo wabitekerezaga? Afata abakiriya tugana akavuga ati ibintu byo kwitoresha abafana tuba tubagomba, ahubwo amafaranga ntabwo tugomba kuyabasaba. Wowe ubitekereza iki? Ubusanzwe kandi dufite n'abategetsi wari ubambikira amakarita Mashariki ari impinduka. Igihe tubaye muri ibihembo, hagiye habaho ayandi ma award, nayo ntabwo tuyagaya, kuko cyari igitekerezo cyiza, ndetse no kugira ngo bateze sinema nyarwanda imbere. Noneho Mashariki aho iziye ije neza, bavuze ngo kangahe ku 100, ndebe ko ubwanjye nayiha 80%. Iyi ngiyi nayanga 50, iyi nayanga 80%. Ubundi kiriya ikibazo n'amafaranga abantu bafite. Kuraho iyo telefone, mwana. Amafaranga bategurwa muri banki. Amafaranga uvanye mu bafana se, witoza witoje amafaranga y'abandi, ni bande baba bagutoza? Last question. Yes, uretse Oya, nta kibazo.